muhawe ikaze mwe mudahwema gukurikirana Evariste Eva TV umunsi ku wundi. Tugushimira wowe ufata umwanya ukadukurikira, ufata umwanya ukumva ibiganiro tukugezaho. Uri agaciro kuri TV, uri agaciro ku bakugose, uri agaciro ku muryango Evariste Eva TV. Rwose ukomeze dushyigikire, natwe tuzajya tubagezaho ibiganiro byiza. Tugusaba utarakora subscribe uyikore kugira ngo urusheho gukurikirana ibiganiro tukugezaho umunsi ku wundi. Rero ngira ngo nkuko mumaze iminsi mubimenyereye, turi gitabo cyitwa Umugenzi. Ni igitabo gishushanya inkuru y'umukristo uri mu rugendo, cyane ko umugabo urimo yitwa Mukiristo, aho agana Siyoni ahura na byinshi bikomeye mu rugendo, ahura n'imbogamizi nyinshi, ariko kugeza isaha narareka urugendo, ahubwo akomeje kureba imbere kuko afite icyo agambiriye. Ubushize duherukana Mukiristo ari kumwe ndetse n'abagabo batatu batandukanye, ari bo Mutemuswa ndetse na Ruhangara. Aho bagabo yasanze basinziriye mu nzira, arabakangura gusa binangira umutima ntibamwumvira. Hanyuma aza guhura n'abandi babiri, Ndyarya ndetse na Mihango y'idini, aho banyuze inzira idakwiriye kuko bagendeye ku mihango y'idini nyene nkuko izina ribivuga, ariko abo bose ntibamuciye intege, yakomeje urugendo. Hanyuma twari twabonye ko yabohuye n'inkuru nziza, aho umutwaro umuremereye wari wamuvuye ku bitugu kugira ngo akomeze urugendo. Yari inkuru ishimishije cyane, ari nayo tukubwira yuko yibi byaha byakuvuyeho mu rugendo wumva ubohotse ugenda wemye. Niko Mukiristo rero ameze muri iyi minsi, nawe ari kugenda yemye. Reka turebe ibyo araza guhura nabyo. Mfite amatsiko, nawe ndabizi ufite amatsiko. Reka tuze kuryoherwa n'iki gice kandi cya 11. Umwanditsi nkuru akomeza atubwira ngo maze bose baragenda bagera munsi y'umusozi witwa Ruhanya, basangayo isoko. Aho hantu kuri iyo nzira ivuye kuri rya rembo hashamikiraho izindi nzira ebyiri, imwe izenguruka ibumoso, iyindi izenguruka iburyo. Inzira ifunganye iterera uwo musozi witwa Biruhanya. Mukiristo ajya kuri iyo soko, anywaho abona intege, maze atangira kuzamuka uwo musozi kandi anaririmba ati: erega uyu musozi nubwo ari muremure, nyamara numva nshaka kuzamuka, sinimeye gucokozwa nubwo waterera, kuko iyo nzira ijya mu ijuru. Nuko umutima wanjye humura, witinya, komeza inzira nziza nubwo iruhije, za zindi nubwo zoroshye ukizitangira ku iherezo zigeza kukurimbuka. Babandi bombi nabo bagera munsi y'uwo musozi, maze babonye yuko ari muremure uterera cyane, kandi ko hari n'izindi nzira ebyiri, bibwira yuko izo nzira ziri buhurire inyuma y'uwo musozi niyo Mukiristo yaciyemo. Nicyo cyatumye bashima kuzinyuramo, kandi muri izo nzira imwe yitwaga Kaga, indi yitwaga Murimbuzi. Nuko umwe aca mu yitwa Kaga, imutungura mu ishyamba rinini, undi aca mu yitwa Murimbuzi, nayo imutungura mu butayu bugari burimo imisozi y'umwijima mwinshi. Arasitara agwa aho ngaho, ntiyasubira kubyuka. Umwanditsi nkuru akomeza atubwira ngo maze nerera amaso ndebe Mukiristo azamuka umusozi, mbona abanza kuwuterera yiruka, maze ananizwa kwiruka. Nuko uwo musozi uterera agenda buhoro buhoro, maze ageraho agenda maka aringanije uwo musozi, agera ku kazu keza nyiri uwo musozi yubakiye abagenzi barushye kugira ngo baruhukiremo babone intege. Mukiristo yinjiramo, aricara, araruhuka, maze asohorora wa muzingo w'igitabo mu saho y'umwenda we yo mu gituza, atangira kuwusoma, maze uramuhumuriza. Ariko yongera kwitegereza wa mwenda yaherewe hafi y'umusaraba, amara umwanya yinezeza, atyo arahunikira, arasinzira. Nicyo cyatumye atinda akageza nimugoroba, kandi agisinzira wa muzingo w'igitabo uramunyikuka ugwa hasi. Nuko haza umuntu aramukangura ati: wa munyabute we, genda urebe ikimonyo, witegereze uko kigenza, kandi ugira ubwenge. Nuko uwo mwanya Mukiristo arahaguruka, agenda yihuta, agera mu mpinga y'umusozi. Agera hejuru yaho ahura n'abagabo babiri biruka cyane, umwe yitwaga Bwoba, undi yitwaga Mutiringira. Mukiristo arababaza ati: ko mukimiranye mwiruka cyane, mubaye iki? Bwoba aramusubiza ati: twajyaga mu irembo Siyoni, kandi twari tumaze kuzamuka wa musozi uruhije rwose, ariko uko twajyaga imbere niko twarushagaho kujya mu kaga, nicyo gitumye duhindukira tugasubira inyuma.
Mutiringira nawe abwira Mukiristo ati ni koko imbere bugufi mu nzira duturutsemo hari intare ebyiri ziryamye, niba zisinziriye ntabwo tubizi, kandi niba ziri maso nabyo ntabwo tubizi, gusa ntitwashidikanya yuko iyo tuzigeraho ziba zidutanyagurije mu nzira uwo mwanya. Mukiristo ati munteye ubwoba, ariko se mungirehe? Nasubira mu gihugu cyacu cyiteguriwe umuriro n'amazuko sinabura kurimbukirayo, kandi nabasha kugera kuri rwa rurembo rwo mu ijuru sinabura kuba y'amahoro. Nicyo gitumye nkwiriye kwihara, gusubira inyuma ni kwatuma kunzanira urupfu. Yarashatse kuvuga ngo gusubira inyuma kwamuzanira urupfu ni kwabura kumuzanira urupfu, kujya imbere kuzana gutinya urupfu, ariko hirya yarwo ni ubugingo budashira, none ndajya imbere rwose. Nuko ubwoba na Mutiringira bamanuka biruka baragenda. Mukiristo akomeza inzira, ariko yongera kwibwira ibyo yumvanye babandi, ashakira mu isaho y'umwenda we wa muzingo w'igitabo arabubura, maze arababara cyane ashidikanya icyo ari bukore, kuko wabuze icyamuhumurizaga kandi cyazamwinjirisha mu irembo ryo mu ijuru. Amaze akanya ashidikanya, yibuka ko yasinziriye muri ka kazu ko mu mbavu z'umusozi. Nuko arapfukama asaba Imana imbabazi z'icyo cyaha yakoze, asubira inyuma ajya gushaka uwo muzingo, ariko agisubira inyuma agenda afite agahinda katavugwa, ubundi asuhuza umutima, ubundi arira cyane yicira urubanza kenshi yuko yakoze iby'ubupfu, agasinzira ahantu hubakiwe kuruhukira umunaniro gusa. Agenda ashakira mu nzira yose, ndetse akenguza ngo ahari arebe ko yabona wa muzingo w'igitabo. Nuko ageze aho yitegeye ka kazu yasinziriyemo, kukareba bimwongerera umubabaro, yibutse icyaha cye uko kiri. Nuko yicuza ibyo bitotsi bibi ati ndi ndembe, ati niki cyane gusinzira ku manywa, gusinzira hagati y'ibirushya, kandi ako kazu ari ako kuruhuriramo umutima w'abagenzi, maze sinirinde nkaruhuriramo umubiri wanjye. Ibyo si ukunezeza umubiri koko? Ngenze urugendo runini rw'ubusa. Uku niko byagenze ku Bisirayeli kubw'ibyaha byabo. Imana yabasubije inyuma mu nzira ku nyanja itukura. Nanjye nkwiriye kunyurana agahinda mu nzira mba nanyuzemo, mfite umunezero iyo nakora icyo cyaha. None se ubu koko mba ngeze hehe iyo nayoba? Urugendo mba nagenze rimwe ndugenze inshuro zirenga 3, kandi none bugiye kunyiriraho kuko bwije. Iyo nasinzira rwose simba ndaye mu nzira. Nuko agera muri ka kazu arabanza aricara, amara akanya arira, nyuma arunguruka n'agahinda munsi y'intebe, abonamo umuzingo we w'igitabo, arihuta awusingira ahinda umushyitsi, awubika mu isaho y'umwenda we. Kubona kumutera kwishima ibyishimo bitavuga, kuko ariho ngwate y'ubugingo bwe, imumenyesha yuko azemerwa ndetse nagera ku iherezo ry'urugendo rwe. Nicyo cyatumye awubika mu isaho y'umwenda we, agashimira Imana yuko imweretse aho wari uri. Akomeza mu rugendo yishimye arira, kandi azamuka igice cy'umusozi gisigaye yihuta bitangaza, ariko ataragera mu mpinga izuba rirarenga, bimwibutsa ubupfu bwo gusinzira kwe. Aricuza ati wa bitotsi bibi we, utumye bugiye kunyiriraho nkagenda nijoro, umwijima ukamisha inzira rwose, mwumva amajwi y'inyamaswa. Nuko ibyo byose yibuka ko byazanwe n'ibitotsi bibi, maze yibuka ko ibyo Mutiringira na bwoba bamubwiye yuko intare zabatinyishije. Arongera aribwira ati izo nyamaswa ko zizerera nijoro zishaka icyo zirya, zansanga mu mwijima nagira ne, nakwikiza ne ngo zitananyagura.
mbese uyu mukristo wacu ko afite ubwoba bw'inyamaswa, ko afite ubwoba mu rugendo, mbese izi nyamaswa kuko zirahari, mbese zirabasha kumutanyagura, mbese araza gukomeza urugendo. Reka tuzahure mu yindi episode, tugushimira wakurikire iyi episode. Twizere ko hari amasomo menshi akomeye y'uru rugendo, aho yahuye n'ibintu byinshi bikomeye, ari nabyo duhura nabyo tugasinzira mu nzira, hanyuma tukaza kongera tukabyuka. Niba usinziriye wongere ukanguke, ukomeze urugendo, kandi nukomeze kuguma mu bitotsi, nubwo ibyaha byaba byinshi mu rugendo, ariko ukomeze urugendo, usaba imbabazi, ukomeze urugendo. Reka tugushimire nanone wewe wakurikiye iyi episode ya 11, tugusaba kuzakurikirana episode ya 12. Iyi yari Evariste Eva TV. Twizere ko mwakuyemo amasomo menshi akomeye mu rugendo. Wahaba ari isomo wize wasangiza abandi, wajya hasi muri comment ukatwandikira, kandi tubibutsa gusangiza ubutumwa abandi mu group ya WhatsApp muhuriramo n'abandi, ndetse n'ahandi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye abantu benshi babasha kugera, kuko iri ni isomo rikomeye ry'ubuzima, ry'urugendo rugana mu ijuru. Imana ibahe umugisha, mwakoze, mugira amahoro.